نعم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله سبحانه وتعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومعلمنا محمد ابن عبد الله رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا مزيدا إلى يوم الدين. وبعد، فأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل وأوصيكم كذلك بتقوى الله عز وجل. Bavandimwe, reka twongere dushime Allah subhanahu wa ta'ala, dusaba Allah subhanahu wa ta'ala yuko amahoro n'imbabazi bye bihundagaza ku ntumwa Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, we n'abiwe n'abasangirangendo biwe n'abamukurikiye n'abazagumya kumukurikira no kumukurikiza kuzageza mu buzima bwabo bwa nyuma. Bavandimwe wa Islam, reka twongere kugirana inama twese hamwe yo gutinya umuremyi wacu Allah subhanahu wa ta'ala, dukora ibyo yadutegetse, tugendera kure y'ibyo yatubujije. Bavandimwe ba Islam, nkuko tubizi, nkuko tubibona, nkuko bigaragara, uno munsi turi tariki ya 8 z'ukwezi kwa Dhulhijja, aho abahaji bari kwerekeza Mina bagiye kwitegura kwerekeza Arafa ku munsi w'ejo. Bavandimwe wa Islam, uyu munsi wa Arafa ni umunsi ukomeye cyane, ni umunsi w'amateka, ni umunsi w'igitangaza, ni umunsi umuyisilamu ahari yahagombye gutekereza ku byiza by'uyu munsi, ku buhambare bw'uyu munsi, akatangira kuwutegura mbere y'uko winjira. Yaba ari abo Allah subhanahu wa ta'ala yafashije bakerekeza mu mujyi mutagatifu wa Makka gukora umutambagiro mutagatifu, yaba hari abasigaye batagize amahirwe yo kwerekeza mu mujyi mutagatifu ngo bajye gukora hijja, kuri bose umunsi wa Arafa ni umunsi ubuhambaye bitewe n'amateka yawo. Tariki 9 z'ukwezi kwa 12, ukwezi kwa Dhulhajji, ukwezi kuri muri ya mezi matagatifu Allah subhanahu wa ta'ala yahaye ubuhambare mu yandi mezi, arangije abuza abantu kutazahuguza nafsi zabo muri ayo mezi. Uyu munsi rero ukagira n'undi mwihariko mu byiza byawo byo kuba uri muri ya misi 10 ihambaye Allah subhanahu wa ta'ala akunda mu ibyiza by'abagaragu be ngo abe arimo babikora. Bavandimwe wa Islam, rero uyu munsi wa Arafa ufite ibyiza byinshi cyane. Nugucika utabariwe na Allah subhanahu wa ta'ala, ukagucika udakuwe mu muriro na Allah subhanahu wa ta'ala nga kwandika mu bantu bo muri aljanna, byanze bikunze sinzi ko hari undi munsi uzabona umeze nkawo. Bavandimwe wa Islam, ni umunsi wanziriza umunsi uhambaye, umunsi w'Eid, umunsi abahaji bakoraho ibikorwa bine bihambaye imbere ya Allah subhanahu wa ta'ala: igikorwa cyo gutera amabuye, n'igikorwa cyo kubaga, n'igikorwa cyo kwiyogoshesha, n'igikorwa cyo kuzenguruka kuri al-Kaaba bakora tawafu yabo y'itegeko. Bavandimwe wa Islam, rero uyu munsi ni ngombwa ko tuwibukiranyaho, ni ngombwa yuko natwe tuvuga, ni ngombwa yuko twongera kwibukiranya ubuhambare bwawo kuri wa wundi ukeneye gutuza. Dusaba abayisilamu yuko ko byagenda uko ariko kose tutangire gutegura uyu munsi, tutangire gutegura idua y'ejo twitonze, dutuje, twafunze, twiyirije, twiyegereje Allah subhanahu wa ta'ala, kubera ko bavandimwe ba Islam, Allah subhanahu wa ta'ala hari amahirwe yaduhaye
atigeze ahereza izindi umma zatubanjirije. Intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam igaragaza muri hadisi zitandukanye aho yavuze yuko twe turi abanyuma, nahnu akhiruna awwaluna yawm al-qiyamah, yuko twebwe turi mu banyuma, turi umma ya nyuma, ariko noneho ngo nitwe ba mbere tuzaba turi imbere ku munsi w'imperuka tugiye kwinjira muri aljanna. Bavandimwe wa Islam, uwari we wese utekereza akareba imvugo nk'izi ngizi z'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, arabona ibyiza na fadla z'iyi umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hari izindi mvugo zigaragaza yuko twigiye cyo kubaho ni gitoya, igihe cyo kuba kuri isi ni gitoya, ariko Allah subhanahu wa ta'ala yagiye dushiriraho impamvu, akadushiriraho ibihe, akadushiriraho ibikorwa dukora tukandikirwa birenze ibyo abantu bagiye babaho imyaka myinshi n'igihe kirekire hano kuri isi. Ibyo byose bavandimwe wa Islam nta babitekereza usibye ba bandi bazi agaciro ka ibada, nta babitekereza usibye ba bandi bazi ubuhambare bwo kwiyegereza Allah subhanahu wa ta'ala, ba bandi bashishikajwe no gushaka ithawabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Bavandimwe Islam, rero tugomba gutuza, dore ejo tutaziveba ngo ntabwo Allah subhanahu wa ta'ala duhaye amahirwe yo gushakisha ibyiza, kandi warabonye Arafa ku isi nka 20, abandi bakabona Arafa 30, abandi bakabona Arafa 40, hari ababonye Arafa 50, hari ababonye 70, ariko ni bangahe bazibyaje umusaruro? Bavandimwe wa Islam, min fadail yawm Arafa, ko bigaragaza cyangwa se ibyo tureberamo ubuhambare bw'uwo munsi wa Arafa, ibitugaragarira cyangwa se bikatwereka ko uyu munsi wa Arafa atari umunsi umuyisilamu yagombye gukinisha cyangwa se kubona nkaho ari umunsi usanzwe. nuko annahu yawm ikmaluddin wa itmam an-ni'ma, no munsi Allah subhanahu wa ta'ala yerekanye yuko idini ye arayujuje, inema ze arazujuje, arazisendereje ku bayisilamu. Muribuka hadisi iri kwa Bukhari na Muslim, ni hadisi dukomora kwa Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, yuko anna rajulan min al-yahud qala lahu ya amir al-mu'minin ayatun fi kitabikum taqra'unaha law alayna ma'ashara al-yahud nazalat latakhadhna dhalika al-yawm 'ida. Umuyahudi yigeze kubwira Umar ibn al-Khattab, aramubwira ati, Umar ibn al-Khattab, mwebwe mufite umurongo mu gitabo cyanyu cya Qur'an, umurongo ukomeye cyane, uhambaye cyane. Iyo uza kuba ari twebwe wamanukiye, twebwe abayahudi, ukatumanukira uriya murongo, twari kuzafata uriya murongo umunsi wamanukiyeho nk'ilayidi. Urumva abandi b'Abayisilamu, uyu ni umuyahudi, uyu ni umuyahudi ati iyo uriya murongo bitewe n'ubuhambare bwawo n'ibyiza ugaragaramo n'uburyo Imana yakunzemo Abayisilamu, muri uriya murongo, iyo uza kuba ari twebwe abayahudi wamanukiye mu gitabo cyacu cya Taurati, uriya munsi, uriya murongo wamanutse, twari kuzawugira umunsi w'ilayidi. Ni umurongo uri muri aya iboneka muri surati Ali Imran, muri surati Al-Maida, aya ya 3, aho Allah subhanahu wa ta'ala yavuze ati, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. aho Allah subhanahu wa ta'ala yavuze ati uno munsi, al-yawma akmaltu
lakum dinakum, ngo uno munsi idini yanyu ndayujuje iruzuye, nta nengirimo, amategeko yose yaratunganye kandi aruzuye. wa atmamtu alaykum ni'mati, kandi inema zanjye ndazibujurije, inema zo kuba mbahitiyemo yuko ubuyisilamu bugiye kubera idini. wa raditu lakum al-islam dina, kandi nshimishwa yuko isilamu ari igiye kubera idini. Bavandimwe b'Abayisilamu, uyu murongo ni Umar ibn al-Khattab yabwiye Umuyahudi ati qad arafna dhalika al-yawm wal-makan الذي نزلت فيه على النبي صلى الله عليه وسلم وهو قائم بعرفة يوم الجمعة. عمر yaravuze ati uwo murongo turawuzi, tuzi n'umunsi wamanukiye, tuzi naho wamanukiye. ati wamanutse n'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam ihagaze Arafa ku munsi w'ijuma, ku munsi w'ijuma. kuvuga ngo umunsi n'Imana Muhammad sallallahu yakozemo hijja, Arafa yaho yari ku munsi w'ijuma. Allahu akbar. Bavandimwe b'Abayisilamu, swal, kibazo nibaza nawe ukibaza, ese dufite ibi byishimo nk'iby'Umuyahudi yari kuba yaragize? Twebwe Abayisilamu ko dufite uyu murongo, dufite ibi byishimo? Twebwe Abayisilamu ko dufite uyu munsi, dufite ibi neza neza nk'uko Umar ibn al-Khattab yabivuze? Cyangwa tubona ko umunsi wa Arafa ari umunsi nk'iyindi, ari umunsi usanzwe, ari umunsi la hawla wala quwwata illa billah wa hasbunallahu wa ni'mal wakil. Bavandimwe b'Abayisilamu, hari Abayisilamu usanga abantu bose bambiyata, ntagire n'icyo babwira, ntagire n'icyo muganira, bari bize nk'iyindi minsi. yewe na ya dua inwa Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam ivuga yuko khairu dua yawm Arafa, yuko idua nziza, khairu dua yawm Arafa, idua nziza ni dua isomwe ku munsi wa Arafa. Niyo dua usoma Allah subhanahu wa ta'ala, niba Imana ivuze ngo ni dua nziza, ubwo n'amahirwe menshi, niyo dua ifite amahirwe menshi yo kwakirwa mu bundi busobanuro imbere ya Allah subhanahu wa ta'ala. Abantu barayitegura, cyangwa abantu bari busy bakabona ko ari ibisanzwe. Allah subhanahu wa ta'ala tworohereje abavandimwe b'Abayisilamu, hazadukuri kuri iyi si twarazubaye, tubona yuko ubuzima bwacu ni ubuzima bw'isi gusa bikarangira, ahubwo Allah dushire mu bantu bazi neza yuko iyi si ari y'agahe gatoya, aho turi kwerekeza hadafite iherezo, ariko Allah subhanahu wa ta'ala nyuma y'ikaburi. Icyo ni ikibazo twese tugomba kwibaza. Bavandimwe b'Abayisilamu, ikindi mu byiza by'umunsi wa Arafa, cyangwa se mu bigaragaza ubuhambare bwawo, annahu yawm Eid al-ahli al-mawqif, ngo ni layidi ku bantu baba bahagaze i Maka, ni layidi ku bantu baba bahagaze i Maka, babagiye Makka, bose bavuye impande n'impande, bagiye kurira Allah subhanahu wa ta'ala, bagiye kumwicuzaho, bagiye kuvuga ubusabe bwabo. La hawla wala quwwata illa billah. Twibutsa abantu al-ikhlas, turakibutsa abantu ikhlas. Nyaboneka izi ibada turi gukora tuzereze Allah subhanahu wa ta'ala, twere gushiramo riya, tureka amafoto. Nyaboneka abantu bari Maka, tureka amatelefone tushire hasi. Allah subhanahu wa ta'ala aravuga ati fawailul lil musallina alladhina hum an salatihim sahuna alladhina hum yurauna wa yamna'una al-ma'un, ngo bafite ibyago bikomeye n'amakuba n'ibihano bikomeye babandi basari uko bishakiye bari mu mikino, basari biyerekana. Allah, iyi aya uyifashishije uri kwibutsa abantu bari gukora hijja
kuko hijja n'iswala biri mu njyo imwe, biri mu njyana imwe. Ubwo rero bafite ibihano abantu bakora hijja, bagakora hijja nabo bari mu mikino, bagakora hijja biyerekana. Ibyo ngibyo abivuga kuri aya dusomye muri surati al-Ma'una hamwe n'izindi aya, aho Allah subhanahu wa ta'ala yavuze ati faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan wala yushrik bi'ibadati rabbih ahada. Ngo umuntu uzi neza yuko azahura n'umuremyi we Allah subhanahu wa ta'ala ajya akora ibikorwa byiza bya ibada, ariko yirinde kugira uwabangikanyamo na Allah subhanahu wa ta'ala ngo amurebe. Riya ni kuvugwa hanga muri aya, byirinde yirinde gukora shirki muri iyo ibada n'icyari cyo cyose kuri Allah subhanahu wa ta'ala. Ubwo abantu bakora shirki bajya hariya turacyari kwibutsa, kuko tuzi ubuhambare bwo kuba shaytani yakwangiza igikorwa cyawe minota mikeya cyane kubera riya. Nyaboneka kwihisha abantu bari muri hijja n'abandi bantu bari gukora ibada zikeneye guhishwa, nyaboneka tuzihishe tuzirindemo riya. Abantu rero ati ni umunsi w'Eid, ni umunsi w'Eid w'abantu baba bari yani Eid twavuga ni nk'ibirori cyangwa se ni umunsi mukuru w'abantu baba bagiye imaka. Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam iti yawm Arafa wa yawm an-nahr wa ayam at-tashrik يعيدنا أهل الإسلام وفي أيام وهي يعني أيام تشريك وهي أيام أكل والشرب وهي أيام أكل والشرب. Bavandimwe b'Islam, intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam ati iminsi ya umunsi wa Arafa n'umunsi w'Eid nyirizina n'iminsi 3 ya nyuma y'Eid ngo ni amalayidi yacu twebwe abayisilamu, kandi ya minsi nyuma y'iminsi w'Eid n'iminsi 3 nyuma yaho ngo ni iminsi yo kurya no kunywa. Bavandimwe b'Islam, ubwo rero byumvikane yuko nubwo bwose umunsi wa Arafa abantu batagiye Imaka baba bafunze, nako abantu bagiye Imaka bo baba bafunze, la nubwo bwose umunsi wa Arafa abantu batagiye Imaka abenshi muri bo baba bafunze, naho abari Imaka bo ntabwo bakunda kuba bafunze, kubera ko no munsi ukeneye ko barya bakitegura guhagarara igihagararo n'ubusabe. Ariko uko twaba twafunze ku batagiye Imaka, cyo tumenya yuko ni umunsi w'Eid, ye ni ibirori by'iki by'idua. Naam, abandi b'Islam, ikindi cyakwereka ubuhambare bw'uno munsi nuko ni yawm aqsama Allah subhanahu wa ta'ala bihi, no munsi Allah subhanahu wa ta'ala yarahiriyeho, yani yaburahiriyeho. kandi Allah subhanahu wa ta'ala ni azim, la yaqsim illa bi'azim. Allah subhanahu wa ta'ala arahambaye, nta nubwo arahirira usibye ku kintu gihambaye. fahuwa liyawmul mashhud, ngo ni umunsi Allah yise yawmul mashhud, ni umunsi abantu hari ibiremwa bindi batangaho ubuhamya, ni umunsi abantu ubwabo baba bari guhamya ubuhambare bwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala yaravuze ati muri Qur'an surati al-Buruj ngo wa shahidin wa mashhud. Abamenyi ba tafsir basobanuye yuko muri surati al-Buruj havuzwe yawmul maw'ud, ngo ni umunsi w'imperuka, wa yawmul mashhud, ngo ni umunsi wa Arafa. yawmul mashhud ni umunsi wa Arafa, aho abantu babateranye, abamarayika baje bamanutse, Allah subhanahu wa ta'ala yamanutse we ubwe. Akenshi hadisi tubwira yuko Allah subhanahu wa ta'ala akenshi amanuka mu ijoro rya nyuma, ariko noneho yawm Arafa aba yamanutse ku manywa. Allah subhanahu wa ta'ala aba yamanutse ku manywa, aje kubabarira abari kumutakambira. Ubwo rero n'abatari Arafa nyirizina bakabaye nabo batuje bari gusaba Allah subhanahu wa ta'ala wa shahid. Aya yaravuze ngo wa shahid wa mashhud,
shahid abamufasirina bakavuga yuko ari umunsi w'iki, ari umunsi w'ijuma. Naam, hadisi yakiriwe na Tirmidhi na Imam Albani avuga yuko ari hadisi hasan. Bavandimwe wa Islam, mu byiza n'ubuhambare bw'umunsi wa Arafa nuko kuwufunga, siyamuhu anna siyamahu yukaffiru sanatayn, anna siyamahu yukaffiru sanatayn, nuko kuwufunga uwufunze kubera Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala amubabarira ibyaha by'imyaka ibiri, umwaka ushize n'umwaka ugiye kuza, ariko kuri bya bito bitoya. Ubwo rero kwabona mu Islam ari kurya ku munsi wa Arafa atitaye mu gufunga, kwa kweli ntawe gufunga umunsi wa Arafa ari itegeko ry'Imana Allah yamanuye mu gitabo cye, ariko Allah dushakira ibyiza. Ubwo rero udakeneye kubabarirwa abavandimwe wa Islam ibyaha bye byabanje n'ibyaha bigiye kuza imyaka ibiri, n'ubwo bwose byabivugwa hanga ari ibyaha bito bitoya, kubera ko ibyaha binini binini bikeneye tauba yindi y'umwihariko. Ariko udakeneye kubabarirwa n'ibyo byaha bito bitoya abavandimwe wa Islam, abantu bakora bingahe abavandimwe wa Islam, twivuruguta muri bingahe abavandimwe wa Islam. Allah subhanahu wa ta'ala tubabarire ya Rabbi, aduhereze n'ubushobozi bwo gufunga kuri uyu munsi ukomeye, umunsi wa Arafa. Byose ni bigaragaza ubuhambare bw'umunsi wa Arafa. Twanabisubiyemo rero iyo twibutsaga yuko kuba umuntu yafunga umunsi wa Arafa akawufunga ari ku wa gatandatu, hadakoreshwa ya hadisi buza gufunga ku wa gatandatu, kubera ko nta iyo hadisi abamenyi bayisobanura bagaragaza ko uwaba abujijwe gufunga ni wa muntu ufunze ku wa gatandatu, nko ku wa gatandatu. Niyo mpamvu Imana hano yavuze iti muri hadisi ngo siyam yawmi Arafa, gufunga umunsi wa Arafa. Muri hadisi bivuga ngo siyam yawmi Arafa, ngo gufunga umunsi wa Arafa bituma umuntu ababarirwa uwo munsi ibyaha by'umwaka ushize n'ibyaha by'umwaka ugiye kuza. Ngo icyo umuntu bari gukora ni ugufunga umunsi wa Arafa aho wagwa ahari hose. Ubwo rero waba arateganya kuwufunga ari umwe nta kibazo kabisa, ntabwo iriya hadisi ibuza gufunga ku wa gatandatu yayigenderaho cyangwa se yayireba, kubera ko we abafunze umunsi wa Arafa. Abavandimwe wa Islam, n'ibindi bigaragaza ubuhambare bw'umunsi wa Arafa, ni umunsi Allah subhanahu wa ta'ala yagiye afata amasezerano hamwe n'abantu akababwira ati mugomba kuzemera ko ari njye wabaremye kandi ntimuzabyirengagize. Abantu bakabyemera yuko ari yo kamere cyangwa se umurongo bazagenderaho, birabyo bigaragaza yuko ari umunsi uhambaye. Ikindi bavandimwe wa Islam cya munani cyangwa cya cyenda nuko annahu yawmu maghfira adh-dhunubi wal-'itq min an-nar wal-mubahat bi ahli al-mawqif. Ni umunsi abavandimwe wa Islam Allah subhanahu wa ta'ala ni wo munsi wabariraho abagaragu be ibyaha mu buryo bwinshi. Ni wo munsi Allah subhanahu wa ta'ala wabariraho abagaragu be mu buryo bwinshi. Ni nawo munsi Allah subhanahu wa ta'ala akura abantu mu muriro. Ni nawo munsi bavandimwe wa Islam Allah subhanahu wa ta'ala yigamba, reka tubivuge gutyo. Nanjye kuvuga gukora ijambo kwirata, ariko twakora ijambo kwigamba. Allah subhanahu wa ta'ala yigamba ku bamarayika akababwira ati muri abagaragu banjye mwambwiraga ngo ntabwo bazamenya icyubahiro n'agaciro kanjye n'ubuhambare bwanjye, mubarebe baje bavuye impande n'impande, bamwe bagenda n'amaguru, abandi bagenda n'ibigenderwaho, abandi bagenda mu buryo butandukanye, abandi baza, bose baje hano, barahamagawe, baje bavuye mu bihugu n'ibihugu, baje dore ngaba. Niyo mpamvu abavandimwe wa Islam iki gikorwa gikeneye ikhlas, mahama kana al-amr, igikorwa cya hijja, dusaba Allah subhanahu wa ta'ala yuko yadushira mu bantu bazakandagira kuri buriya butaka, natwe tugiye twiyoroheje, tugiye twicishije bugufi, tugiye gutakambira Allah subhanahu wa ta'ala. Kandi niyo Allah subhanahu wa ta'ala dushoboza ahangaha kuri iyi si kubera impamvu wazi, azaduhembera ibihembo by'abagiye imaka natwe yawmul qiyama, kubera iniyo nziza tuzaba dufite. Bavandimwe Islam, hadisi iri kwa Imam Muslim, hadisi ya Aisha al-ma'ruf
nuko intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam yavuze iti ma min yawm akthar min أيعتك الله سبحانه وتعالى فيه عبدا من النار من يوم عرفة وإنه ليدنو ثم يباهي بهم الملائكة فيقول ما أراد هؤلاء الله أكبر. الإمام محمد صلى الله عليه وسلم إتي ناموسي يعني الله سبحانه وتعالى أكورا abagaragu mu muriro ababarira ibyaha nk'umunsi wa Arafa ngaraza kamanuka kabegera akigamba kuba marayika akababaza ati mwa marayika mwe aba bagaragu banje baturutse impande n'impande bashaka iki? Allah, bashaka iki? Igisubizo nuko bashaka impuhwe zawe, bashaka kubabarirwa ya Allah. Igikorwa gikeneye ikhlas, achana na mambo ya mapicha, achana na mambo ya vitu gani. Shekhe, shaka impuhwe no kwicuza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi dukomora kwa Ibn Umar radiyallahu anhu ngo intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi yatwe Imam Ahmad ngo nuko inna Allah ta'ala yubahi malaikatahu ashiyati Arafa bi ahli Arafa فيقول انظروا إلى عبادي أتوني شعثا غبرا أو غبرا. Allah subhanahu wa ta'ala ngo yigamba kuba malaika, yani ku gicamunsi cy'umunsi wa Arafa yigamba kuba malaika abirataho abereka yani agaciro k'abantu bari Arafa, akavuga ngo murebe abagaragu banje baje banyitabye labbaik Allahumma labbaik, dore ibirenge byabo byuzuye imikungugu kubera kutabona umwanya wo kujya hariya ngo bitunganye, noneho n'imisatsi yabo irizingazinze kubera ko bamaze iminsi batajya mu byo kwisokoza, mu byo kwiyogosha, mu bindi nk'ibyo ngibyo byo kwitunganya n'ibindi. Abavandimwe b'Islamu rero twakavuze byinshi kuri uyu munsi wa Arafa, ariko dusozereza kuri hadisi y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam ubwo yavugaga iti khairu du'a yawm Arafa wa khairu ma qultu ana wan nabiyyuna min qabli la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. الله نغيمانتي idua nziza ikunzwe imbere Allah subhanahu wa ta'ala, ni dua isomwe ku munsi wa Arafa, n'ijambo ryiza navuze risingiza Imana n'intumwa zambanjirije, no kuvuga ngo la ilaha illa Allah, nta Imana ikwiye gusengwa by'ukuri usibye Allah subhanahu wa ta'ala, niwe nyira ubwami, niwe nyira amashimwe no guhimbazwa, kandi niwe ufite ubushobozi ku cyari cyo cyose. Abavandimwe b'Islamu rero, aya ni amahirwe twari tugize yo kongera kwinjira muri class nk'ababigishanya, tukongera tugahugurana bigendanye n'ibiho biri kugera, bigendanye n'iminsi ahiza, dusaba Allah subhanahu wa ta'ala ko yadushira mu bavuga butumwa beza badafite uwundi bashishikaye kugira ngo abishimire usibye we. dusaba Allah subhanahu wa ta'ala yuko yaduhereza ibyiza by'uyu munsi wa Arafa, akazaduhereza n'ibyiza by'umunsi w'Eid. Wallahu a'lam wa sallallahu ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.